Ni muzuminga neza mwerekana ino note ya 5 dore ngiye. Unufungura imitsingi. Muri kuyibona note ya 5? Unufungura imitsingi. Note ya 5 ngiye. Fungura imitsingi. Aya twashiraneho. Oya, wewe fungura imitsingi. Bapfundure imitsingi. Ufungura imitsingi amazina yawe yitwa nde? Sade. Fungura imitsingi. Uri kureba? Yayipfunduye. Amazina yawe yitwa nde? Ave mu impano y'Imana. Ave mu impano y'Imana. Ave mu impano y'Imana. Amazina yawe yitwa nde? Niwozanye note. Niwozanye note. Niwozanye note. Inote yawe urayimbwira. Niwozanye note. Niwozanye note. Niwozanye note. Jewe cha. Umva se buretse gato. Wa mukobwa wazanye mitsingi naze hano. Yes we. Wa mukobwa wazanye mitsingi. Fata inote yose ishaka uyijyane mu kabara ushaka itoreho. Itore izindi muzijyane. Mwebwe mwe mukoze mukora ibyanyu. Simazimasi. Simazimasi. Mazimo tangaza ugiye gukora ikindi gitangaza nako hano hari abantu benshi wabifete hano hari abantu benshi nushaka kuza kureba igitangaza azahagarara nawe zaniyo mitsingi umuntu ufite zaniyo mitsingi hano ni igikapu zaniyo mitsingi hano ni igikapu shiranga igikapu mitsingi ngizanye si urapfundiki uyizanira apfundikiye dore dusuke do mitsingi yapfundikiye dusuke do irapfundikiye utari kure fungura fundura mitsingi nda fungura zano rufunguzo wa mukobwa naza fundura ino mitsingi iruhande rwa agarara hari iruhande rwa madava hano usozanye mitsingi namukobwa ni namwiza ni wo bishoboka uzanye mitsingi nindi uzanye mitsingi ni wipfundura ni na wipfundura yego uzanye mitsingi suka hasi zani note zani note ngiyi zani note yare yose umva cira undu wizanye sukaho nawe wabikora nawe wabikora rekeraho fata ikiganza cyawe gishyirana murebeshe kamera neza kufite ikibazo uzikunda bimeze oya buretse afite ikibazo yesu mwana hari igihe umuntu akoresha ya 5 akazi ya kwijambo nabonye ahantu handitse ubukire ubukire umuntu yabugera hasi ubukire ukuntu umuntu abugeraho bisaba kuba wizewe wowe nyirubwite ikindi cya kabiri bisaba kwitonda ugashishoza ikindi cya gatatu bisaba ko wizera iyo wizeye imana ubona byose ntabwo ari njye utanga ubukire ahubwo nubaha imana yansize mu isi yanandemye yo wizera ibindi byose urabibona urizera tugufashe cyane rwose urizera fata inote ya 5 uyirambike mu gikapu ushaka impano yangaye ko ntabizi impano ni wowe ubishaka nshaka byibona nka miliyoni 52 miliyoni 52 ugira ibanga The Choice Live. Uyu munsi twagiye ku musozi ahantu kure twahuye n'umugabo w'umunyabitangaza mpano y'Imana mpano y'imumeze gute nje nta kibazo meze neza nje nitwa impano y'Imana ndahamya ko bigoye kwagiye ko hari undi waboneka witwa impano y'Imana ariko ngo ukora ibitangaza ibitangaza ni Imana ibikora sinjye ubikora naka kanya nabikora ariko Imana ibikoresha ibitangaza ni Imana ibikora sinjye ubikora ni nk'ibi bitangaza wakoze Oya gera hano hafi ibitangaza ibitangaza nakoze Imana yagukoreye nje ntago niyemera ko nkora ibitangaza yaba no mu pasteur cyakura ngo ibyo nkora yaba nundi wese nje nakora igitangaza kirenze kugira ngo hereke ko nkora igitangaza none hano natuvugana nzanira mitsingi hano gura umuntu wo mukabaraza n'imitsingi bandanira mitsingi hano ndiwumve kuko nkoresheje mitsingi ngo mitsingi ngo ni cyaha ntago mitsingi ari cyaha nta kibazo tereka mitsingi hano zana hano yiterekaho buretse tereka mitsingi zana inote ya 5 hano yirambika inote ya 5 ndayifite nindu yifite inote ya 5 ndayifite hano uri kwitegereza neza ni muzuminga neza mwerekana ino note ya 5 dore ngiyi unufungura imitsingi muri kuyibona inote ya 5 unufungura imitsingi inote ya 5 ngiyi fungura imitsingi aya twashiraneho oya wewe fungura imitsingi bapfundure imitsingi fungura imitsingi amazina yawe yitwa nde fungura mitsingi uri kureba yayipfunduye amazina yawe yitwa nde
Ave mu impano y'Imana. Amazina yawe kwa niwozanye note. Niwozanye note. Niwozanye note. Inote ya urayimbwira. Niwozanye note. Niwozanye note. Niwozanye note. Jewe cha. Umva se buretse gato. Wa mukobwa wazanye mitsingi naze hano. Yes we. Wa mukobwa wazanye mitsingi. Fata inote yose ishaka uyijyane mu kabara ushaka itoreho. Itore izindi muzijyane mwebwe mu mwemeze mukora ibyanyu simazimasi ndakwemera simazimasi simazimo simazimo hari kindi kintu nari mbi simazimo garukano mwereke garukano muzo Mumubwira garuka hano Mumubwira garuke Mumubwira garuka hano Oya namweza amafaranga yiwe Mumwereze amafaranga y'abantu mwana yima umeze sawa nta kibazo ibitangaza birarenze inoti imwe reba hano inoti imwe urayiterekana ku meza ukayisukaho mitsingi ikavamo 2025 ndeba nanjye ntago mbizi tuba tubikoze gutya ahubwo biterwa n'ibyo nizera ubu ntabwo wakongera kubisubiramo inshuro nyinshi nabikora inshuro 500 byaba ariko biterwa n'uwizera numva bishoboka nibyo bitangaza bindi ugikora bitangaza bindi ni byinshi nawe ukoraho nkamenya zana akaboko kawe hano nkoraho nta kibazo we nkoza akaboko gusa we nkoza akaboko ngukora gutya gutya nkoza akaboko gutya We bitonde nyine nko zakabuka. Bo nange guhita nkubwira ikibazo ufite. Nta burwayi bwa sida ufite, nta n'iyindi ndwara, nta n'iya diabete. Ariko witonde kujya ushaka guca umugore wawe inyuma. Oya. Ubyitondere nimba namufite ubye. Njyewe mbona ukuri. Nge nakoze ku mugore asamye nda y'ukwezi kumwe, mubwira ko azabyara umuhungu arabipinga. Akimara kumubyara arambwira ati jya waza ngo ugure bya bindi byose. Uzaze mukwereke. Je impano zanye ntago arizo kwemera. Ubu buransuzumye amaraso yanjye ni matara. Ngoraho. Nta kintu wageraho vuba. Ndavuma. Wowe nta kintu. Ubu biganza biranduye. Ndavuma. Ngamuvumure. Njewe mu byukuri ndavuma. Iyo ngubwiye ikintu bari ukuri. Vumura hano mu kiganiro. Muvumure mu kiganiro. Vumura mu kiganiro. Umuhaye amafaranga arayafite. Muvumure. Mbo. Amafaranga yo ayamaye nayafashe naga kanya na muvumura muvumura hano amazi none aya niri hano amazi ya niri amazi ya niri muyanzanye umukobwa ndari na amazi ya niri zana amazi ya niri manini mano y'Imana jewe reka oya reka bayazane yebwe ntabwo kwabivuganye muvumure nyine ikintu cyawe ukora ari ibintu mwambwe ndakora arayivuma mwambwe atakora nk'ibindi bitatu garuka mubwira bigereka tubikore none to umbwira ati hari by'urubukore hano twemeze cyangwa se tubitangire rayivu nize ngo mugiye kumfasha nimba hari akantu ukeneye kumenya mukuru wa kamera tujye gukora ikindi gitangaza ugiye gukora ikindi gitangaza nako hano hari abantu benshi wabifete hano hari abantu benshi nushaka kuza kureba igitangaza azahagarara nawe umuntu ufite zaniyo mitsingi hano ni igikapu Zaniya mitsingi hano ni igikapu. Shiranga. Igikapu mitsingi ngizi. Irapfundikiye. Uyizanira irapfundikiye. Dore dusuke do. Mitsingi irapfundikiye. Dusuke do. Irapfundikiye. Arutari kure. Fungura. Fungura mitsingi. Nda fungura. Zana urufunguzo hano. Wa mukobwa naza fundura ino mitsingi. Iruhande rwawe. Agarara hano iruhande rwawe. Nda vano usozanya mitsingi. Na mukobwa ni namwiza. Ni wo bishoboka. Uzanye mitsingi nini? Uzanye mitsingi ni wipfundura. Ni na wipfundura. Yego. Uzanye mitsingi. Suka hasi zani noti. Shirayo
Zainote ngi. Zainote yare yose. Umva cira undu yizanye. Pu. Sukaho. Nawe wabikora nawe wabikora rekeraho. Fata ikiganza cyawe gishirana. Murebeshe kamera neza kufite ikibazo uzikunda bimeze oya buretse afite ikibazo yes umwana hari gihe umuntu akoresha bitano akazi ya ninduzanye note ngewe uzanye mitsinye nindi noye munane ubwo se namenye ufite ikibazo muze n'izindira yivuturebe tukimeze gutya bazane bazane izindi nzoga arayivumenye uyu n'uyu ufite ikibazo uzanye ndi mitsinye uzanye ndi mitsinye ko ngeje kuzanye ndi mitsinye ari ufite ikibazo none eh oya ngo guki ari ndimitsinge yaboneka uramukobwa afite icyo kibazo za ndimitsinge ufite icyo kibazo murekiraho eh ngwitanditse oya itanditseho ndibishoboka umvase mubireke mubireke nicyo ushaka kumbaza mana nyuma kiri cyo cyaka kubaza abantu bacere buze gukomplininga bari buze no kugira ikibazo bwa mbere watubira amafaranga cyangwa oyagize imico abantu barabibona nanone ubwa kabiri nabwo bibaye dore ndaguhereza utuntu nkanagura kwibaze ubwa ikindi kibazo kimwe hano hanze hari abantu bacaje bafite ibibazo bigiye bitandukanye bibaza ngo ese koko mano y'Imana hari ibindi bibazo yakemura bitari byo gutura urebeshe kamera hano kuri table urebeshe aha uri kumbaza iki hari kibazo ngo hari ikindi kibazo wakemura kitari cyo kuvanga njye mba mfite icyo mpa nshaka kureba nimba gishoboka uri kumbaza ngo hari ikindi kibazo ikindi gitangaza wakora wakora hano ikindi gitangaza nakora hakanya kamera si gitangaze ndakora ngiye hirye yanagure mu kiganza yanagure mu kiganza hanagura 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 ibintu byose mu kiganza birimo hanagura cira macyango yawe yonyine amacyango cira neza amacyango yawe amazina yawe mbikwaga yitwa mukabarenge do ukureba ukureba uyafite ikibazo uri kwitegereza uri kwitegereza uri kwitegereza none wore kankwerekereye mada urabona ikese ya mitsingi nuko yagira hari umuntu wagira ngo ngenkurere ikese ahubwo ngiye we urabona ikese ya mitsingi ndayibona urayibona se ukubeshya ndayibona yizanditseho yashizanditseho ntago nayibona buretse nkwereke izariko ntago nazi ngeje hirya mwegeje hirya turi ikindi gitangaza vuga ati imyaka yose imveho imyaka yose imveho ibibazo byose mfite bimveho ibibazo byose mfite bimveho ndekeraho ciramo vuga ati mana ushobora byose mana ushobora byose jibiwa maraso biwa macanwa jibiwa maraso biwa macanwa kandi mbivuze mbyizeye kandi mbivuze mbyizeye ongera uciriwe uzazumbaza ubusobanuro kubireba nta kindi kijewe nundi wese nakoraho namubwira ukuri nundi wese ngiye nta kibazo manifite dore no mukobwa ageze hano turebe ibibazo ufite sha ende ibibazo ageze hano mwigondoze ubu mwigondoze ubu zana hano wowe ufite ikibazo uzazumbaze bigondoze umuntu abantu benshi bose kwifuza kuza kuguhamagara ndetse banifuza kuza kuvugisha kuri ibi ngibi bakubona mu buhe buryo ese bakubona kuyihe nimero kugira ngo bakubaze ndetse banakugane ubashe kubafasha ngiye kumpamagara kwanjye biragoye ku isi hari nimero nyinshi umuntu wese abona agahamagara bagasanga bamutekeye umutwe binabaye ngombwa sinatanga nimero kandi akenshi na kenshi mbwira abantu yuko umuntu nujya najya kugufasha akagwaka amafaranga uzamenye ko agiye kukwiba ahubwo wowe gerageza urebe ko umuntu cyangwa umuntu ugiye kuvura umuntu ajye abanza arebe ko ubwo bushobozi abufite mu by'ukuri ariko ntabwo bashaka indi mitsingira mitsingi ibonetse nagufasha ariko ntabwo ngiye kuzana indi mitsingi ariko ariko ntabwo muri kubona ko amafaranga reka hano hari abantu dukwice kuri kamera reka basi natuze kugarukira aha ngaha sibyo bwa mbere yatubuye ibintu bwa mbere twamuha bitanu aduha 25 wenda uvuga nawe uwazana indi mitsingi wowe buretse turavugana ku cyawe gitari ikintu cyawe nkeneye wowe nta kintu cyawe nkeneye ahubwo ndagufasha urukumbaza iki wowe ibindi hori kuri amafaranga uranze none amafaranga avuye muri mitsingi zingahe muri mitsingi imwe yari amafaranga angahe yari inote ya 5 gusa abamo angahe avamo 2000 avamo 25 none 1500 ubwo se abantu bazongera ku bettinga kubettinga mfasha abantu benshi umva nyine ku bantu bavuga
ku bantu bavuga ku biki abantu bajya bavuga kuti uyu mugabo ashaka gukorana n'imyuka mibi ashaka gukorana n'amadayimoni hari ikintu kimwe ngiye gukubaza ugiye kudusubiza nka kuryo n'abantu bakurikiye iyi channel cyangwa iyi televiziyo yacu baza kuvuga ati byibuza bigiyeho akarongo ese ukorana n'Imana cyangwa ukorana n'amadayimoni bune ni zimbaraga zigukoresha kugira amafaranga yivunje nako ntago ari yivunje yikubi ni impano yivunja no guhindura biragoye kuko Imana ijya gutegeka isi cyangwa ijya kure misi yabwiye shitani ati wasiwe ubonye ishyano nje ntago napinga shitani sinapinga ni Imana wabyumvishe muri make wemera Imana ariko mu byukuri umvase mu byukuri iyi saa tuvugana njewe impano ni impano wozabivuga uko ubishaka ese urasenga Ujya gusenga? Nge nkunda gusenga cyane cyangwa se sinasenga. Ubu se nta muntu ujya gusenga utasenze wiriwe wicaye mu rugo akabona umugisha kurenza uwasenze. Birashoboka. Ariko yemera Imana. Aba yemera Imana ariko wowe wemera Imana na Satani. Nge buriya ku nge nkubwije ukuri Imana ndayemera ariko na Satani ndayemera. Ariko Eric ukira aho gati Imana y'Imana azagaranwa n'abantu benshi bajye batandukanye abasenga n'abadasenga. Mana Imana kiri kimwe cyangwa njye ngikora ku munyamwuka mbita mbimenye. Menya ko ari umu njye menya ko ari umu pasiteri mbita mbimenye. Uri kubyumva wowe. Wowe Eric akubwira. Njye we ngikora ku munyamwuka mbita mbimenye. Urabimenya ko ari umunyamwuka. Wowe uzaza n'umuntu wibye nkubwire ko yibye cyangwa atibye. Uzambwira umuntu wabuze ibintu bye yibwe mbizane hano urebe. Ubu umuntu aguhamagaye nko kuri telefone akakubaza ngo mpano y'Imana. Njye banyibiye telefone. Telefone bayimusubiza. Mbo telefone barayiza ni yari ariko binabaye ngombwa turahura tukabonana ngamufashe. Kabiri abantu benshi baraza kugiranya na basarongo barakugiranya n'abapfumu benshi twagiye tubona hanga hanze. Ese wowe ukora mu n'imyuka ya basarongo bakorana nayo cyangwa wowe ufite ubwawe wowe ku giti cyawe uburyo ukoramo gutandukanye no kwabari. Ngiye kintu cy'ambere nubana ubaha Imana. Nimba nubaha Imana. Sarongo avuga ko yubaha Imana. Nta kibazo. Sarongo ni sarongo ku giti. Ahubwo njye inama nabagira bari abakora ari uriya ngo bande ngo baturutse za nkombo ari n'abandi na basarongo hoya bajye bakora ibintu bijyanye n'igihe babona ko ari ukuri ntibabeshye umuntu ntibatuma umuntu abura ibye ntibatuma umuntu washitse ibintu vuga ibintu bize turi kureba sarongo avuga ko ashika ibintu azashika ikintu kize turi kureba wagishika se wowe wembwira umuntu wibwe wibwe amafaranga wibwe imodoka wibwe ikintu icyo ari cyo cyose uhita umushika njyewe kiraza agitwari turi kumwe ariko mano yima abantu ariko ikintu nge nsaba nta amafaranga nge neye y'umuntu azagura mitsingi yanditseho bajyaje ntago nta kintu cyuvugana nabajyaje ngo bajyaje babwire bako bagira akantu bagugenera uko yibara rimwe ikintu nshobora kwemera Illuminati baho kuko nabivuze Illuminati baho ariko Illuminati ntago ari bari yabirirwa batanga amanimero ntago ari bari ya berekana amafaranga ngo ngo ni Illuminati oya Illuminati ifite inzira bicamo nawe wagiye yose Illuminati ni amashami agenda atandukanye nawe urimo mu ishami rimwe Illuminati se kuba yigiyemo nyine nawe nujyamo nubishaka uzambwire nkureka inzira njye nshobora kuba mfite urwego njyamo n'urundi ushaka kujya muri Illuminati wajyamo ariko ni impano y'Imana hari impano y'Imana ari Illuminati nawe Illuminati ni ubu none nanga Eric yajyamo ubu nange ubu nahita ngenda mu muri Illuminati muri Illuminati kugira ujyemo bisaba kubanza ko baguha miliyoni mirongo itanu n'eshanu ukazibara ukazitwara ukazikoresha neza amezi atanu agashira wazimaze cyangwa imyaka itanu wabishobora oya miliyoni mirongo itanu n'eshanu amezi atanu ntabwo tega amatwi wumve uyu ndari kumpamagara uyu ari kuguhamagara ndi kubyumva Hello muraho neza aho urifuza iki tugufasha iki nyabuneka none yego wisha kwijana ko nabonye ahantu handitse ubukire ubukire umuntu yabugera hasi ubukire ukuntu umuntu abugeraho bisaba kuba wizewe wowe nyirubwite ikindi cya kabiri bisaba kwitonda ugashishoza ikindi cya gatatu bisaba ko wizera iyo wizeye Imana ubona byose ntabwo ari njye utanga ubukire ahubwo nubaha Imana yansize mu isi yanandemye iyo wizeye ibindi byose urabibona urizera tugufashe cyane rwose urizera fata inote ya bitanu uyirambike mu gikapu ushaka impano yangaye ko ntabizi impano ni wowe ubishaka nshaka byibura nka miliyoni mirongo itanu n'ebyiri miliyoni mirongo itanu n'ebyiri
Ugira ibanga? Eh. Wanyanganiye ko ndi mu bindi bintu tukaza kuvugana ko ndagufasha nyabuneka. Imana ntago ari ikiguzi, Imana ntago ari ikiguzi. Yubona umuntu yubatse etaje agapfa cyangwa yubona umuntu yubatse etaje agafashaje cyangwa yubonye umuntu yubatse inzu ukabona igihe runaka, banza witonde uzabanzurike nganire nawe. Nge ntago ari izo kondisiyo. Kondisiyo zanjye ni impano y'Imana. Uri kumwumva se cyangwa se uherereye he? Uherereye he? Ndi Kigali. Uri Kigali hagana he? Kicukiro. Kicukiro? Nyabuneka wambabariye ko ndagufasha mu kanya. Ndagufasha mu kanya nyabuneka. Nta kibazo. Ongera umpamagare nyuma y'iminota 30. Tugenda wambwiye ngo iyi mitsingi ubundi ngo unywaho. Koko nimba iyi mitsingi ari wowe wayikoresheje ugatubura amafaranga, yumweho abantu bose babirebe. Yumweho abantu babirebe. Nimba nta kintu imitsingi yatwara. Kubanze gusuka hasi. Izi ni strategie ze. The Choice Live.